Ikintu yambaye izina rya Yesu, yambaye nitotwishe mu izina rya Yesu. Kajije nako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyishimo. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Za haleluya. Abazimu bashye, abazimu bashye. Bose turabatwika. Tukabatwika. Ubundi si iyo ngiyo. Erega pasiteri. Iki se kajya. Amen, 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 amen. Nta kundi Imana itagira ahantu hafite ibibazo. Nta kundi Imana itagira ahantu hafite abakobwa babuze abagabo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana, Imana. Imana, Imana. Imana, Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Ibitangaza byinshi cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana, Imana. Imana, Imana. Imana, Imana. Imana, Imana. Imana, Imana. Dutangiye natwe utangire natwe Mana. Utangiye natwe Mana. Ubu turatangiye nawe Mana. Utangiye natwe Mana. Ubu turatangiye. Haleluya. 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 Ibitangazo by'Imana birakomeye cyane. Baza bakumva uyu munsi. Haleluya. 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 Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Tuzajya mu ijuru. Tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Rero Karine, murabona amafaranga yarabuze, amaturo yarabuze, abantu ntibagitura kubera ibintu bya coronavirus, bya covid. Niyo mpamvu uyu mugoroba tugomba gukora uko dushoboye tugakuramo amaturo menshi. Kuko witaho twaje muri abo twaje mu mikino, twaje gushaka amafaranga. Ugomba gutitira cyane, urumva Karine ko utanyitaye. Ugomba gutitira cyane nk'umuntu umwuka nyine umwuka yarufashwe. Nawe ugasakuza cyane. Nawe ugasakuza cyane. Nawe ukavuga cyane. Za haleluya nyinshi. Yego. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Za haleluya nyinshi. Abazimu bashye, abazimu bashye. Bose turabatwika. Tukabatwika. Ubundi si iyo ngiyo. Erega pasiteri. Iki se kajya cyane. Hari neza. Mwese haba ikibazo cyari niki? Natekerezaga hano hari abakristo benshi pe, kandi ntabyo kubagaburira. Baba baturutse aho bari, kandi mugomba kumenya yuko ubu ngubu tuba tugomba kwiyiriza n'ubusareka. Mwese twaje mu butayu gufura guhaga aha ngaha, niko babizi. Ariko tugomba kwirinda, tuha turarya nyine. Ntituha turarya. Ariko bano bo babizi neza ko ariko umva pasiteri, wibuke ko iriya nyubako itaruzura. Inyubako yanjye se? Oya, y'urusengero. Kandi amafaranga warayafashe urayajyana wubakisha inzu yawe, wubaka uruzu runini. Gusa nyine ibyo ntibitureba. Ibyo byo bihurira bitureba, ntibareba cyane. Amaturo yose ugenda uyafata uyajyana, kandi twakagombye natwe kugenda tubyungukiramo. Rwose ibyo se tubiziranyeho se? Ngereka nubaka inzu yanjye irangiye nyine yanze kuzura kwerekeye amaturo, amafaranga yarabuze, nta kandi kazi ngira. Tugomba kuba harega Inyubako ya paruwasi none ubwo tuzajya dusengera. Tuzayikurikizaho iriya nzu yanjye nimara kuzura, namwe tuzashaka kubyo twubaka izanyu, mwe twubake n'urusengero, inyubako ya paruwasi nayo yuzuye, kandi amafaranga turayakura ndabizi. Umva ukuntu batawe umutware gusenga. Reka twe tugende tumwe tubapfunyikire. Ubwo natwe ni ukuze cyane. Natwe ni ukuvuga ngo amazu tuzubaka natwe bazaba bavuye mu maturo. None niwe twabaho dutareka. Twe turakoze Imana, reka tugomba kubaho dutunzwe n'abakristo. Ariko haje abantu benshi. Nibyo byiza benshi batandukanye. Ubu butayu no kububyaza umusaruro munsi. Ahubwo reka tugende tudakererwa batararara. Abakobwa babuze abagabo. Ahubwo babuze abagabo urumva. Babuze abagabo mugomba kugira ngo ubwiye ko barababona muri iki cyumweru. Bajya njya utanga abagabo. Imana. None bari abafite business zaho babwira uburyo ki baruka bakagura amamodoka. Ubundi amaturo. Ni ukugenda haleluya nyinshi nyinshi ugatitira mugajya mu mwuka. Haleluya ukabakuramo. Yego. Agiye gushya. Adashya. Agomba kujya twatwira. Ubundi tukaba abakire mu maturo. Ahubwo tugende batararamba. Kugeza iteka ryose. Mbese urukundo, mbese urukundo. Haleluya. Imana yacu, haleluya. Bateranwa. Haleluya, haleluya. Mw'ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Murabona rero ko umunsi ni ibyishimo byinshi. Haleluya. Ibyishimo bikomeye cyane. Uyu munsi ubutayu rwose twakoze uyu munsi. Ibyishimo. Yego. Umunsi ubutayu twajemo hari byinshi tuhakura. Haleluya. Rero ka twakire pasiteri. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Ai, ibintu byiza cyane, ibintu byiza cyane uyu munsi. Nari ndi hariya ari kuganira n'abadiakoni. Numva muri guhimbaza, numva umeze neza murasakuza Imana mufite amavuta y'Imana. Amen. Oh, Imana iri aha hantu, Imana. Amen. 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 Nta kundi Imana itagira ahantu hafite ibibazo. Nta kundi Imana itagira ahantu hafite abakobwa babuze abagabo. Muhuma ariko ndaza kubaha abakobwa, ndaza kubaha abagabo. Nako Imana ndaza kubaha abagabo. Amen. Nimuhumure abantu bafite business zahombye zigiye kunguka mu izina rya Yesu. Mugiye kubona amamodoka. Amen. Bwiza. Kugira ngo mu izina rya Yesu. Amen. Kandi ndavuga ngo amen. Vuga cyane ngo mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Turashaka abagabo beza. Turashaka abagore beza. Turashaka abagore beza mw'abasore mwe. Turashaka abagore beza. Haleluya. Mushaka kugura amamodoka. Imodoka. Mushaka amazu meza. Mana ndege. Ndashaka kugenda mu ndege mwami. Murashaka kugenda mu ndege. Murashaka kujya kuzenguruka igihugu n'isi yose. Ndashaka kugera hakurya y'umugabane wa Afurika i Los Angeles man. Kuko Imana dutoranyirije. Ndashaka kuzagenda nkagera i Kigali man. Haleluya. Ndabwiza ukuri ko umuntu wese umukobwa uzwi hano yabuze umugabo. Imana Imana irabaha abagabo beza kandi mwishimye. Mwabasore mwe mwabuze abagore. Imana umugore mwiza atangwa ni Uwiteka Imana. Ndabasengera mu izina rya Yesu. Mubona abagore beza, mubona abakobwa mwishimira, mubona abagabo mwishimira mw'abakobwa, mubona amazu, mubona amamodoka, mubona amafaranga. Yeee mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Pastor njyewe nitanze. Rwari byo kwita. Ngiye kubwira nyubako. Nibyo. Kubwira nyubako n'umudugudu naguze icyo ndawutanze. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Uyu munsi nawe wemeye gutanga ikibanza cye, yaguze amafaranga, yaguze yikokoye, none yemeye gutanga umudugudu wose yaguze kugira ngo wubake urusengero rw'Imana. Imana iguha umugisha wa muhungu. Oh, Imana iguha umugisha. Amen. Umugisha cyane. N'abandi mukomeze mwitange. N'abandi mukomeze mwitange kugira ngo twubake urusengero rw'Imana. Niyo watanga byose ugasigarira ubusa, ugasigara wambaye ubusa, ugasigara nta kintu ufite muri wowe, ufite mu mutungo wawe. Ariko mujye mubika hehe? Haranditswe ngo mubike imitungo yanyu hehe? Ijuru, ubutunzi bwose. Ahatagera ingese niki? Ahatagera ingese n'abajura. Amen. Nimubike hehe? Amen. Ijuru. Nta Imana izabibuka mu gihe kizabikora. Amen. Amen. Mukomeze mwitangana. Pastor, n'umushahara wanjye ndawutanze w'ukwe. Haleluya Pastor. Haleluya. Kubwa Kristo Imana yishimye. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Niba umuntu yongeyeho ibiganza, umuntu yongeyeho ibiganza, Imana imuhe Imana ikomeze imufashe Imana neza. iguhe umugisha, indikiza Imana ikomeze imufashe. kwitanga, ubikije ahantu heza mu ijuru, Umukozi mu ijuru w'Imana. hadafite hatagira ingesi ndetse n'abajura. Imana iguhe umugisha cyane, umukozi w'Imana. Haleluya. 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 Imana iravuze ati ndi kumwe namwe. Amen. Pasiteri rero nanjye rwose Imana yankoreye ibintu byinshi. Nanjye hari moto yanjye aka kanya nari mfite hariya naparitse muri parikingi, numvise Imana imbwiye ati jyana iriya moto uzabona ibindi byinshi. Imana ikimwe cyane Riki, Imana ikimwe cyane Riki, uritanze, uhisemo neza, uhisemo neza, uhisemo neza gufata umutungo wawe wari ufite ukagenda ukawubitsa mu ijuru, ahatagira ingesi n'abajura, ahatagira impanuka ngo moto yawe uzayigongesha yangirike kuba yo kuyikoresha. Mu ijuru ni heza. Oh, Imana iguhe umugisha n'umugisha. Yesu iguhere imigisha itagabanyiza. Urakoze cyane rwose mukozi w'Imana. Imana iguhe umugisha n'ukuri kw'Imana. N'abandi mukomeze twitanga kugira ngo dukomeze twubake urusengero rw'Imana. Icyo Imana yaduhamagariye kugira ngo twubake insengero z'Imana. Amen. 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 Pasiteri rero mwatwigishije byinshi ariko nanjye byavuze ku mutima. Nukuri mukozi w'Imana ibyo byiza. Nubwo umugore wanjye arwari kwa muganga, ariko nemeye kwitanga 100,000. Haleluya. Ugenderere. Imana ikugenderere. Amen. Izina rya Yesu. Uyu ni umudayimoni uje. Abantu yambaye izina rya Yesu yambaye. Mutokesha. Toka shitani mu izina rya Yesu. Toka shitani mu izina rya Yesu. Nakubwiye kuki? Nakubwiye ko utashobora kujya gufata amahembe yo mu Bugande ngo uyavange n'ayanjye. Usa kubera amahembe y'Ubugande bajya kuzana Rwanda n'ayanjye. Toka shitani mu izina rya Yesu. Sibase. Wangije. Uraye ko nakuzi wowe. Uraye ko nakuzi. Ariko umva reka nkubwire ukuri. Amahembe abakurambere bagisigiye ntuyazi. Batubwiye ngo uzateza ibibazo. Uteze ubuzima muzima kugira amunagure mu ndaro shuja. Maya dukura umutima ahangaha. Ikishe Yesu. Dukura umutima ahangaha. Anarira. Umva nkubwire ukuri. Ni nabikubwiye. Ni umugore wawe naje ubu umugore wawe yambaye ubusa ku gasozi. Wishi. N'izina rya Yesu. Toka shitani. Abazimu bashe mu izina rya Yesu. Ni nabikubwiye naje kuraguza mu Bugande amahembe yo mu Bugande atagwana n'ayanjye. None yabikoze. Ubu yambaye ubusa ku karubanda. Amahembe? Nikubwiye njyewe. Nikubwira. Nuza amahembe umurage abakurambere badusigiye mu rugo. Utazi ubuzima muzima amunagura mu tubiyenjeje nayo. Turatekesha mu izina rya Yesu. Tabara Mana. Oya hasoni. Reka twumve, oya mureke twumve. Mureke twumve. Utazi ubuzima munagurira mu ndaro. Hasoni. Guca inyuma abakurambere wowe ukazanga. Ntuzi umurage w'amahembe twasigaranye twahawe n'abatwibarutse. Ubu ni so wowe ntuwaye ko mbona nakuzi. Hey. Ibyo birashoboka. Ubabeshye ubu abazimu bashe mu izina rya Yesu Kristo. Umudayimoni waze mbabwira. Reka babakubitishe mu bitagira amazi niwe uraza kubabona. Makaseke, makagaseke. Bakurambere n'ubazi. Ibyo bintu birashoboka. Baraje bakwere. Reka mbabwire mwangijimo. Uko basuko ngo. Ngo iki? Uyu ni amadayimoni waze mbabwira abantu bari kwisengera nawe. Ntabwo abadayimoni. Reka mbabwire uko. Ubu nabwo ni ukwirwa mwabuze ibyo mwakora mukirwa muri inyuma y'abantu bamuzi ko bahanuzi ibinyoma bagwiriye. Birashoboka. Nabumvaga mutanga za moto mutanga amasambu muzatungwa n'ikizi. Birashoboka ko abana bakiriho. Ewe. Ariko se babwije ukuri. Babwije ukuri. Nimutagira ubwenge ngo murebe kure. Ndabarahiye iterambere ryanyirira kure. Kanyaruto. Wenda yatunyuriyemo muri make. Njye nababwiye ngo umugore w'uriya mugabo nsanze yabashukashutse. Yaje kunda baje kunda iwanjye arasenga arangije aragenda aje kunda mu Bugande amahembe yanjye kwana nayabo nayo mu Bugande. Ubu umugore yambaye ubusa ku gasozi ndakurahiye. Rusibe ni umusore ubundi. Uretse si umugabo asaba ufite abana bato. Icyo mbabwije cyo nimutafata ubwenge bwanyu ngo murebe kure isi irabasize ndabarahiye. Dore ngaha muzekanye ibitoki nsubiye iwanjye. 100,000 byanjye. Nsanze mata. Hayaye. Amasambu n'ibibanza. Amahara. Muzabura ubwenge ngo mwabuze ababagira inama. Ngayo nguko rero.